Noneho ijoro ryari danger, siko wagira ngo wazanye ibase yuzuye ubuki. Byari birenze da. Ibintu wankoreye, uzagira undi muntu uzabikorera, kuko icyo twazicana. Nta muntu n'umwe turi kumwe. Oya, ni musaza wanjye, nta bindi. Reka nkubaze, ibyo ni ibiki urimo? N'ibyo ni ibiki urimo ubwira uno muntu? Ninde muri kuvugana? Ni inshuti yanjye, ariko Noneho ntabwo wagakwiriye kunyaka telefone yanjye uyinkura wowe ku wicaye mu gutwi. modoka yanjye, urangiza ngo uri mu rugo iwanyu, urangiza ngo njye ngo nta muntu muri kumwe. Urabanza urafata umvuga ko nta muntu muri kumwe. Ariko none se byaba bivuze yuko nkura telefone yanjye ku gutwi niguriye njyewe? Uzi ko uba ugomba kunyura nk'umugabo wawe, nk'umuntu nyine niho rwose nakubwiye ko rwose tutarajya ku murenge, ariko turaryamana. Inkuru rero. Ubu ngubu ni uri nk'umugore wanjye. None ubwo ngubwo bishatse kuvuga ngo abasore bose nagiye ndyamana nabo ngomba kububaha?